umuntu umwe yarandebye aratangara mubwiye ko ngiye gushimira imana nyuma yaho muye n'ibigeragezo ibaza niba mfite ubwenge muri njye nyamara nanjye byarangoye kwiyumvisha ko nkwiriye gushima ariko nyuma za kwitegereza nsanga hariho byinshi byatuma nshima imana biriho byinshi biracyariho ibyatuma tuza imbere imana dushima nubwo twaba tunyura mu bigeragezo hari byinshi byatuma dushima Mwese Nshuti dufatanye tubyumve kimwe birakwiye ibibazo byose twibaza mu mitima Imana ibifite ibisubizo uwo mwami twigitangaza yitwa umuzirandenge Emmanuel Imana iri kumwe natwe ari hehewe tubasa ari hehewe tumuvuga ari hehewe birukunda ari hehewe uririmba ari hehewe uwo mwami ari hehewe Ndabizi neza kuba nishije